dukorane umurava. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, murakoze kumpa uyu mwanya. Nitwa Menasimbi Kevine, ninjye uhagarariye ihuriro ry'abana muri umurenge wacu wa Mugano. Mu izina ry'abana mpagarariye no mu izina ryanjye bwite, munyemerere nshimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda wahaye abana ijambo kugira ngo natwe tugire uruhare mu bidukorerwa. Uyu munsi turiziza umunsi mukuru w'umwana w'umunyafurika, aho insanganyamatsiko igira iti ndera neza nkure nemye. Turashimira uburyo inzego zose z'igihugu cyacu zita ku burere n'uburenganzira bw'umwana. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, nk'uko uyu munsi washyizweho hashingiwe ku karengane kakorerwaga abana muri Afurika yose, by'umwihariko abana biciwe i Soweto muri Afurika y'Epfo ku wa 16 Kamena ku 1976, turashimira ko aka karengane kahagaze, uburenganzira bw'umwana kugeza ubu bukaba bwubahirizwa. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, turashimira uburyo muturera neza bityo tugakura twemye. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, turabasaba ko abana bafite ubumuga bakomeza kwitabwaho kugira ngo n'abejo habo harusheho kuba heza, bityo bakomeze kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu cyacu. Ndabashimiye, murakoze, mugire amahoro. Uyu munsi twaje kwifatanya mu birori by'umunsi w'umwana w'umunyafurika. Twishimiye kubana namwe muri uyu munsi twizihiza umunsi w'umwana w'umunyafurika. Uyu munsi dusaba kwibuka no gukomeza no kurengera uburenganzira bw'umwana, aho mu mateka y'uyu munsi mu 1946 mu gace ka Soweto muri Afurika y'Epfo abana b'abirabura baharaniraga uburenganzira bwabo bwo kwiga muri Kinyafurikanizi no kwamagana politike y'ivangura. Barigaragambije, abapolisi b'abazungu barabica, bapfamo abana benshi. Niyo mpamvu uyu munsi wavutse ukaba wizihizwa ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu buri mwaka. Twe rero mu murenge cyangwa w'akarere ukaba wejejwe umunsi. Umwana ni igisubizo cy'ejo hazaza. Leta yacu yashyize imbere uburezi bufite ireme, ubuzima n'umutekano w'umwana. Mureke twirinde guha abana imirimo iremereye, duha abana igihe cyo kwiga, tujye tubaha urukundo, uburere bwiza, kuko umwana urerwa neza ni umuturage mwiza w'ejo hazaza. Nk'uko insanganyamatsiko y'uyu mwaka ibivuga, ndera neza nkure nemye. Ni umwanya wo kuzirikana ko buri mwana afite uburenganzira bwo kubaho mu mutekano, kwiga, kwitabwaho no guhabwa amahirwe angana kugera ku nzozi ze. Abana nibo mizero y'igihugu n'umugabane wacu. Iyo tubahaye uburezi bwiza, uburere buboneye, ubuzima bwiza n'urukundo, tuba twubaka ejo hazaza heza. Tugomba kurwanya ihohoterwa iryo ari ryo ryose rikorerwa abana no kubarinda ibikorwa byose bibangamira uburenganzira bwabo. Babyeyi namwe barezi, uruhare rwanyu ni ingenzi. Mukomeze kubera abana urugero rwiza, mubatoze indangagaciro zirimo ubunyangamugayo, umurava, kubahana mudahutaza no gukunda igihugu. Ndabibutsa kandi kwita by'umwihariko ku bana bafite ubumuga, mubavuza, mubohereza ku ishuri kuko nabo barashoboye. Turasaba kandi ko abarimu bahabwa amahugurwa kugira ngo
bajye babasha kwita kuri abo bana n'ibikoresho bihagije kugira ngo babashe kwiga neza. Aha ngaha ndavuga kugira ngo abana bafite ubumuga kutabona ndetse n'abafite ubumuga kutumva nabo babashe kwiga, nuko abarimu baba barabihuguriwe kandi bahawe amahugurwa ahagije kugira ngo babashe kubafasha. Bana bacu rero, namwe mufite uruhare, mukomeze kwiga mushyizeho umwete, mubaha ababyeyi n'ababarera, mukunde bagenzi banyu kandi mwizere ko mufite ubushobozi bwo kuzaba abayobozi b'ejo hazaza. Kuri uyu munsi twiyemeje nk'abafatanyabikorwa, twiyemeje gukomeza gushyigikira uburenganzira bw'umwana no gukora ibishoboka byose kugira ngo buri mwana akure afite icyizere, umutekano n'amahirwe yo gutera imbere. Murakoze cyane kandi mbifurije mwese umunsi mwiza w'umwana w'umunyafurika. Nitwa Masumbuko Cyprien, ashinzwe kwita ku bana n'urubyiruko muri SOS Children's Villages ku Gikongoro hariya mu ifasi y'amajyepfo, ashinzwe kwita ku bana umunsi ku wundi. Ndavuga ko n'abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyamagabe urabona ari ibibazo bikibangamiye cyane cyane umwana w'umunyafurika n'abagiramo uruhare muri Nyamagabe. Murakoze. Ibibazo bikibangamiye umunyafurika cyane cyane hano muri Nyamagabe ko mukimbajije cyane abana bangamiye n'ababyeyi batita ku nshingano zabo bitewe n'abishora mu businzi, mu biyobyabwenge, mbese n'imiryango ibanye makimbirane ntibite ku bana babo. Uruhare rwanyu rero nk'abafatanyabikorwa mu kugira ngo ibibazo bibangamiye abana bikemurwe. Uruhare rwacu rero dufatanya na leta kugira ngo tubashe guhindura imyumvire ya wa muryango, aho umuryango ubuze ubushobozi dufatanye kugira ngo tuhongere ubushobozi bashe kwita kuri mwana ntajye mu muhanda ngo bashe guta ishuri cyangwa umuryango akomoka. Abana bongeye kugaragaza ko abantu bafite ubumuga nabo bagomba kwitabwaho kugira ngo bagire uruhare mu kubaka ejo heza, ariko kandi bagire n'uruhare kubaka igihugu. N'ubuhe buvugizi mwebwe mu bakorera mubona ari iki gikenewe kugira ngo nabo babashe kwiyumva muri sosiyete? Murakoze. Igikenewe cyane cyane nuko tugana n'imiryango kugira ngo ntibashe guheza babana. Hanyuma rero natwe mu buvugizi ko dufatanya n'abaduha ubushobozi bw'amafaranga kugira ngo n'abana bafite ubumuga tubashakire amashuri meza yabasha kubafasha. Murakoze. SOS no mwaka rero by'umwihariko twizihiza umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umunyafurika. N'ubuhe butumwa bw'umwihariko mufite yaba ari ku muryango muri rusange yaba ari no ku bana? Ubutumwa bw'umwihariko naha reka mpere ku muryango, nuko umuryango ubona umwana nk'ejo heza hawe iterambere ry'umuryango ndetse n'igihugu. Ku bana rero nuko no bibuka yuko bafite inshingano cyane cyane bagomba kwiga bagashyiraho umwete. Murakoze. Asante cyane.